andi mwe nkunda Yezu Kristo akuzwe. Icyumweru cyiza, twageze ku cyumweru cya 33 mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa liturujia, umwaka A. Ku cyumweru gishize rero Yezu yari yaduciriye umugani w'abakobwa 10. Uyu munsi yongeye kuducira umugani w'amatarenti. Amatarenti turakomeza kuyabona nyine ku mutwe wa 25 w'ivanjiri uko yanditswe na Matayo, yakomeje kuduherekeza nyine muri ibi byumweru bishize. Amatarenti rero yahawe abantu batatu bafite ubushobozi butandukanye, ariko nta n'umwe washobora gusuzugura ubushobozi bw'undi, kuko buri wese afite ubushobozi Imana yamuhaye, kandi ashobora kubukoresha kugira ngo abyaze umusaruro ubukungu Imana yamuhaye nyine. Nta muntu n'umwe muri twe udafite ubukungu, twese turabakungu, dukungahajwe n'iki. Ikintu kidukungahaje cya mbere ni uko Imana idutuyemo. Imana idutuyemo igihe cyose, ubwo nibwo bukungu bwa mbere. Ibindi byose Imana iduha, Imana igenda iduha nyuma, zigenda zisanga nyine ubwo bukungu bw'uko we Imana ubwayo idutuyemo, kandi ni umukungu bw'akataraboneka. Nicyo gituma izindi mpano ziza kugira ngo zidukungahaze, ngo ufite azongererwa, azahabwa, hanyuma n'ufite dukeya azamburwa na dukeya yariragaho. Twebwe rero twumve yuko kubera ko dufite Imana dufite byose, kubera ko dufite Imana dufite n'ubushobozi bwo kubyaza umusaruro izindi mpano igenda itwongerera mu buzima bwacu. Isomo rero rya mbere dukura muri iyi vanjiri ni iryo ngiryo, kumva yuko Imana turi kumwe, Imana tugendana, kandi ubwo ni ubukungu bw'akataraboneka. Ibindi byose duha ni ibigenda byiyongera kuri ubwo bukungu, hanyuma nyine tugakungahara muri yo. Isomo rya kabiri twigira muri iyi vanjiri turarikura muri bariya bagaragu babiri bakoze nyine ibijyanye n'icyizere uriya mutware wabo yari yabagiriye. Ubwa nyuma umutware aje bagiye kumumurikira, bahawe nyine ishimwe rimwe. Arababwira ati, yagiye abwira buri wese, ngwino mugaragu mwiza kandi w'intungane, dore wabaye intungane muri bike, nzakugabira ibyisumbuyeho. Twebwe rero twumve yuko bike cyangwa byinshi dufite tubibyaza umusaruro, kandi dusaba Imana imbaraga kugira ngo uwo musaruro ugaragarire amaso y'abantu, ugaragarire buri wese, ariko cyane cyane uzagaragarire umusaruro, uzagaragarira Imana igihe izakomanga ku muryango w'umutima wacu itubwira ngo tuyikingurire, hanyuma natwe tuzamere nk'abo bagaragu, twumve Imana itubwira ati, nuko mugaragu mwiza kandi w'indahemuka, ngwino usangire na sobuja ibyishimo. Twebwe rero ikizadushimisha ni ugusangira n'Imana ibyishimo by'uko tuyifite, ni ugusangira n'Imana ibyishimo by'uko tuzayimurikira ibyo twungutse biturutse nyine kuko twabyaje umusaruro byinshi byiza yadushinze. Ikindi rero twigira kuri iki cyumweru, kuri iyi vanjiri y'iki cyumweru, ni uko Imana tutagomba kugira igitekerezo gifutamye ku Mana yacu. Natwe dushobora guteka ko Imana ari wa muntu utinyitse, uteye ubwoba, cyangwa ari izaza gusa kugira ngo ize kureba uko ubuzima bwacu bwagenze. Ntabwo ari cyo cyonyine. Yezu yatwigishije ko tugomba kugenda tukabwira Imana yacu ibintu byiza cyane, tubwira ngo Abba Padre, mubyeyi, Papa. Imana yacu ni umubyeyi wacu, iradukunda kandi iraduherekeza, cyane cyane ibihari igihe cyose urugendo rwacu rwajemo ibibazo. Nta na rimwe ishobora kudusiga twenyine. Twigirire ubwoba Imana yacu rero, ahubwo tuyisanzureho nk'umubyeyi. Nituyisanzuraho nk'umubyeyi, bizatuma tunaronka nyine n'imbaraga zo kubera abandi urumuri, kugira ngo bose twese uko twakabaye tugana Imana. Ubwo rero twibuke yuko Yezu Kristo mu bukire bwe yaragiye yigira umukene kugira ngo twese adukungahaze. None se twavuga ko dufite bike? Oya,
twese twakungahajwe na Yezu Kristo. Ngiye gituma tugomba kugenda tugafata mu biganza tugashyira no mu mutima wacu ubwo bwisanzure Imana iduha, hanyuma tukemera nanone tugakungahazwa n'Imana yacu. Nk'uko rero bisanzwe, mugende murebe ivanjiri uyu munsi uko yanditswe na Matayo ku mutwe wa 25 umurongo wa 14 kugeza kuwa 30. Twese dukomere kandi tugendane kugira ngo iby'Imana iduha nyine tubibyaze umusaruro, kandi byongeye bigarukire binyuze ku bavandimwe bacu. Ushobora byose nabaho umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Icyumweru cyiza kuri twese.